Welcome, welcome, welcome to Linked TV. Iyi nurubugazo jatu wakizao, iwi ni mtandu kaniwa shimishishi. Hazawawu chukumbuzi mgimbuze, chane chane, turebera hamwe. Changwa se tu wakizaho, amateka amwe, ajiavuga mundirimbo. Dusanzwe tuzi, ariko tutazi, impamvu bahimbye izo ndirimbo. Ntabwo tuzagarukira mu Rwanda gusa kuko tuzarenga no mupaka dufata indirimbo za mahanga. Aha tuzahera cyane kandi tucukumbure cyane zimwe mu ndirimbo z'abanyekoko zimwe abantu twinshi dukunda zitwa rumba. Tuzayambuka amazi magari tubagezeho amwe mu mateka yabagiye bagiye babaho bakomeye kuri isi ya Rurema, haba mu ndirimbo, haba mu mupira w'amaguru. Si ibyo byonyine gusa, kuko tuzagerageza tujye tunabagezaho ibiganiro bimwe na bimwe biradufasha kubaho mu buzima, twirinda indwara zitandukanye. Ariko kandi ndabararikiye kubera ikiganiro bizaba cyakurisha cyeno yacyo, bizabashimisha cyane.